nde je nagiye buriya nabonye shatani ku gisenge uti wamubonye uti nabonye abantu bangana batya bose bambaye ubusa ku gisenge je naramwiboneye na kamarade pasiteri turashwara turata kandi ngo twambaye amasuti abana bacu bashiriye he niho baba nabonye shatani hehe nabonye aho abakobwa bamwe inzoga bambaye aleluya urabyumva ibyo bari bambaye n'abasore bambaye iki kamarade niwe wanjyanye uyu munsi anyihanire gira utyo yesu ashimwe bambaye ubusa intebe ku ntebe intebe ku ntebe hari n'udusaza burya n'abasaza agiye byarananangaye umuntu w'umusaza yiyambura ubusa agasa nabi akada akabuno karagiye akada karagiye ariko nawe akajya hehe yarashwa ntago ntago hari nagiye nambaye isuti barambwira abana be iwanjye bati warakosheje nta muntu ujya hariya yambaye isuti ubundi wambara iki none natekereza akaguru kanjye natekereza inkovu ziri ku maguru natekereza akadakaje katagisubiramo nakoze siporo nakoze pompaje kanze kagize gate nariyakirishije ikintu cyitwa YouTube mbega we aleluya onorayini turarya amafaranga turarya amadora nimba twema amanyarwanda tuzarya aleluya komerese mu mayi ndaceke nivamo nivamo nanze kwivamo ariko ndayariye we bara onorayini ndashima onorayini wowe uraseka ugataha nta n'igihumbi ugize ute ariko hari abantu bavuga ye ariko mbega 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 mutama abarundi abanyarwanda bavuga igifaransa fata amato ariko mubwire natwe ikoranabuhanga nta shitani uririmo habamo yesu ngaho soma hari undi yibikiye inyuma ye baziranye araza kumutwakira ahaguruka muraza kubibona imana ihumura ishapuza aleluya aleluya amashyi reka dusenge iki data mu izina rya yesu tuguhaye icyubahiro turagushimira ku kagoroba keza aba ni ubwoko bwawe bwateraniye mu nzu y'iterwa iyawe turagushimira umwungeri mwiza ko baje gukora umurimo wawe turagushimira korari turagushimira abitanze bakaza aha byose uduhane umugisha nongeye guhagarara imbere ubwoko bwawe tugana natwe icyo dushakaho mwami ukidukoresha ni ku mwuka wawe rero abari udutegeka kandi abari utuyobora mu izina rya yesu kurisi umwami wacu nta mashyi reka mbabwira hariho ibintu mutajya mwubaha yesu ashimwe mujye mwubaha umuntu uhagaze aha oya zanahaga urashyiraho kuyahisha yesu ashimwe amena ikintu cya mbere iyo umuntu ahagaze ahangaha amaso aba ahanze umuntu umwe amaso mwese amaso igihumbi abareba azamuka cyangwa uhagaze ahangaha ntugire ngo biba byoroheje nuba n'umuntu ahagaze aha jya umenya uti ahagarariye imana bivuze ikire icyo mvuga n'imana ikivuze komera yesu ubundi ushya amashuri ubundi ushya bakaguraho ariko imana yaranyemeye guhagarara hehe ugomba kumva ibyo mvuga kaba umeze ute ugomba kunyumva aka kanya n'akanjye n'imana abantu bangahe ndaramutse mwese kayonza mu izina rya yesu nkunda abanyakayonza nabo barankunda tumaranye imyaka 20 muri imyaka 24 umuntu aba akuze yarabyaye yaranacuze kuko nibuka kuzakwanye kwa kayonza natangiye 99 nari umusore sinari namenye imvi mu bwanwa no mu mutwe ngenda nkura ibintu bihinduka ijwi rigahinduka rero burya umuntu anigizwa ari umusore akongera akarimi gashaje gira utyo aleluya pasita karisi turi ubwa gatatu revelation yose naba nta rindi ranyakira ariko kayonza uko nibuka ndashima imana kandi nuko mpagaze ahangaha ndashima imana abakozi b'imana kuva kuri pasita karisi wanyakiriye
Uwani webaza kushimira, yes ashimwe. Amina. Ara nyachira, nyachira, insure shatu ya nyachira ari ku muhanda, none ari hari muri kadastre hirya, yes ashimwe. Amina. Atu yafi ya muhazi. Ibintu bigenda bihinduka. Ndashimira Imana baranyakira n'umudamu we n'inshuti zanjye n'abana babo baranyakira bakamfata neza narose neretswe nakoze ibintu byose nabibura ubu ndabarora komeresi mu maji ni byinshi rero tubanye igihe kirekire ndakubwira ngo kuva mu 2009 none natangiye kuza muri vivante ya ariko ubu ni za vivante zijyamo nziya hari akabuga nziya akabuga ndayizi cyane nigeze kuvuga ubutumwa umugabo witwa Gashagazi haleluya nitororizi ndashima Imana rero ashima Imana aba pastor abandi bakozi b'Imana bakorana reverandi wabo ni inshuti yanjye ndamuzi Kigali cyane nubwo atanzi muri gaga abantu bahuga ikitubuza amahoro ni ukutamenya urwego rwawukoreramo kirutya hari uba busumbye ntumumenye ariko akagira ate akakumenya none se ubunyakubonda aranze wowe arakuzi perezida arakuzi Kagame anindwa ninda zaga tuvuga ku nindazi nge ntanzi ntituranahuza amaso ubwo se pata starato ya namubona ndamuza ariko ntagize ate komera Yesu mu mashyiga ubu yamenye byarangije yagize ate yamenye ubagiye kuba yamenye twaganiriye ara ndashima Imana umukozi w'Imana mugasa twarakoranye ahantu mu biterane hehe twavuze yigeze kutwigisha intego eshatu zo gusenga intego zingana narabyanditse na n'uyu munsi wa none intego ya mbere impamvu ariko kubwire vuga abantu bararutana yarigishe ndaceke ngo mvuga karane nari byihoreye icyo gihe ongera ukomeretse mu mashyi abo ni abagabo b'Imana bakoreye umurimo w'Imana muri iki gihugu bakoreye umurimo w'Imana hanze n'abantu bakozi b'Imana intego zingana ati ntimugapfe gusenga hari intego hari impamvu n'ibindi ntazi n'ibingana njyagira niyo nkareba muri agenda ni mugasa yabivuze muri bari mu 2009 icyo gihe haleluya ntabwo twari twamera imvi ariko aba ni abagabo b'abapentekote bavuze ubutumwa kera bitwaga ba mungu mwemwe buzuye umwuka wera naho ubasunitse buzuye umwuka wera bagatinya icyaha wagikora bakaguhanura ubu dusigaye duhanura ugiye Amerika Imana iravuze impanuka igutunguye Imana iravuze wanupfuye Imana iravuze ibyo ni ibintu tekinike ni ubuhanuzi bwitwa teke amashyi ya Yesu umuntu yujuje inzu ya miliyoni 60 miliyoni 100 uramuhana uruti numva niyo wamubwira uti ikintu gikora gitangiye wayatanga si byo ariko bari abahungu nabo barabatekanitse kandi muzaba ariko umuntu ukubwira turapfa icyo washi icyo yagusaba wakigira ute ndakubwira ukuri abantu bahanga ubuhanuzi babakanjye kuko ntimujya munatanga muramutse ntimuzi gutanga mufite kuko kumwatse ku ijambo ry'Imana barakeretse babageze bate babakanze baracecetse kuko harimo abahanuza harimo abanabi haleluya bigeze gukura umutima w'umugore arangije ararira ati Imana yanjye we ati banuye miliyoni imwe n'ibihumbi 200 umupasita ati ubundi kutayatangaga atoye ati barananze ngo ngiye gupfa arangije arabahamagara arabahamagara arabakura he abahungu bayamukanye Rusizi Yesu ashimwe kaze mba ijambo mutahe nitwa Nzamwita ndi umukozi w'Imana ndi intumwa sinavuga ngo by'umugore n'abana byo ngibyo ndabifite kubera ko ni nabenshi haleluya byari byose nyine hari indi zina naza ariko ubundi Kayonza nyine nka revelation nka pastor Butare azi ko madamu namwise marayika ubu ngubu oya no mu cyumwe no mu mwaka mu myaka nk'iyi statistics na mwisi rindi byitwa kizuba zuba niba ufite ishyari nawe umugore wawe umwite izina umwite iki umwita Nyirahabimana niwe wamubyaye iyi se yamwise Nyirahabimana nawe hindura umwite irindi yajya pasita karisiti Yesu ashimwe amena mwite nde
Malaika je namwise malaika kera ndejobo nimpindura kizubazo n'ubushobora hanga kwakura izina nari mwita ni uburenganzira bwanje n'utite umugore wawe izindura ni uritane je naramwemeye imyaka 36 abana barahari 10 n'abuzukuru baraje ubwo rero namwise izina mwite nde ngite nde nica hasi harimo dayimoni ubundi yesu ashimwe mu bintu bigomba gukundwa akazi abakozi b'imana turakundwa iryo ni ihame ejo pasita kabisiti yaravuze ngo madamu ngo niba ari shimwe niba ari shusho sinzi izina mwiza ariko niba na shimwe na ryo ni igifaransa simbizi aleluya ati shimwe wajya aleluya ariko ratari ibintu bijya bisa nanjye naramubwiye nari ko wanyisizi papa rebero wahinduka gita nibura baby boy Ibe muteni shari ndabizi mupfa kugira ishari n'ubusa gusa. Haleluya. Bebi nde. Abadamu ntabwo bazi kuvuga yakoze akiri ibintu avuga ngo urabizi ngo sinzi ukuntu babyita. Reka numve. Papa runaka yakabya umutware. Ni mubite ba bebi ki. Ndashima n'Imana inshuti zanjye za Revelation mugire mutya mwese Revelation mugire mutya haleluya ba Pastor Jore badamu Pastor Butare n'undi mugabo wabyibushye w'inshuti yanjye haleluya ariko reka mbabwire je mu gitwese twabaye bamwe murumva neza u Rwanda rurimo Imana ya Abraham kubera birate ubwo abantu bamucya nta cyantu kikibaho mwese muzi kwambara mwese muzi gusa neza mwambara made in Rwanda murabeye uravuga iki Rwanda ni igihugu gusa utagikunze nta kazi ki ariko ubu ni igihugu cyiza ndababwira ngo ejo bwo nari mu kintu cyitwa muri convention center muri convention iki no ni cyacu gikizenguka nabonye ukuntu abanyarwanda bashaka Imana ndavuga ubyutse bwacu ibi bintu bavuye kuvuga ngo ubyutse bugiye kuza buraje njye nabibonye hano habiri ndibonye aha nabibonye ejo bundi muri convention uti kubera iki ukuntu abantu bavuye mu bufaransa mu bubiligi ku isi hose baza hariya nabonye Imana iyo urabizi ngo nkunda bankunda bashaka umwete bazagira bate ibyo ni ihamye rya bibiliya nkunda bankunda bashaka umwete bazakora iki twabibonye Imana rero ndababwira ngo Imana iranze muri iki gihugu n'uwitegura itegure icya kabiri wiyeze icya gatatu uve mu byaha urabizi ivangavanga ryo muri ibi bihe nabyo